Ese ashimwe bene data, ndabasuje mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro ikomeze ibane namwe aho muherereye hose mu mpande enye z'isi. Imana ikomeze ibane namwe kandi biteho. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye neza n'urukundo dukunda, dushimiye ko tugeze amasaha turi amahoro, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Duciye bugufi tweze tuboneze rwose, dukureho umugayo n'ikizinga cyose kituriho mu izina rya Yesu Kristo. Kimara kutubabarira uzubane natwe muri umwanya wo kumva ijambo ryawe, twemerere ijambo ryawe ritubere impamba muri urugendo, kandi rigera aho ridukura n'aho ritugeza. Icyo twanze no gukora kwa Satani n'ingabo ze, mu izina rya Yesu Kristo dutumiye Mwuka Wera kugira ngo azabane natwe none n'ibihe bidashira. Amen. Tugikomeza dusoma ijambo ry'Imana dusanga mu Efeso ibice 2 umurongo wa 1 kugeza ku murongo wa 10. Umutwe w'amagambo uravuga ngo gukizwa n'ubuntu. Reka nsome mu izina rya Yesu. Namwe yarabazuye mwebwe abari bapfuye muzize ibicumuro n'ibyaha byanyu, ibyo mwagenderagamo kera mukurikiza imigenzo y'isi, mugakurikiza umwami utegeka ikirere, ari we mwuka ukorera mu batumvira. Kandi natwe twahoze muri bo dukurikiza ibyo kamere yacu yifuza, tugakora ibyo kamere n'imitima byacu byishakira, kandi ku bwa kavukire yacu twarabo kugirirwa umujinya nk'abandi bose. Ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi, yaduhinduranye bazima na Kristo kubw'urukundo rwinshi yadukunze. Ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu, ubuntu nibwo bwabakijije. Nuko itwicazanya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka, turi muri Kristo Yesu, kugira ngo mu bihe bizaza izerekane mu butunzi bw'ubuntu bwayo buhebuje byose, itugirira neza muri Kristo Yesu. Mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ni ibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana, ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira, kuko turi abo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Bene data, iryo jambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo namwe yarabazuye. Ni ukuri Imana yaratuzuye. Twari dupfuye rubi, twari tuze ibyiringiro by'ubuzima, twari twishwe n'ibyaha, ariko Imana iratuzura. Ni ukuri Imana ishimwe ko yirengagije ububi bwacu, yirengagije ibyaha byacu, ubundi ikatuzura, ikadukura mu rupfu, ikaduha ubuzima. Imana ishimwe ngo namwe yarabazuye mwebwe abari bapfuye muzize ibicumuro n'ibyaha byanyu, ibyo mwagenderagamo kera mukurikiza imigenzo y'isi, mugakurikiza umwami utegeka ikirere, ari we mwuka ukorera mu batumvira. Imana itubabarire kandi tugirire neza. Bene data, ni ukuri twari dupfuye rubi, ariko Imana iratuzura ititaye, itagize ikintu na kimwe yitayeho, kubera urukundo yadukunze. Imana ishimwe ngo kandi natwe twese twahoze muri bo dukurikiza ibyo kamere yacu yifuza, tugakora ibyo kamere n'imitima byacu byishakira. Imana itwiteho. Bene data, twayoborwaga na kamere, twakoraga ibyo dushatse, twakoraga ibidafite umumaro, twakoraga ibibi, ariko Imana ibyo byose iratubabarira, iratuzura, ituzurana na Kristo, tuba abantu bashya. Oh haleluya! Ibya kera biribagirana, amateka ya kera aribagirana, kubera urukundo Imana yadukunze. Imana ishimwe ngo kandi ku bwa kavukire yacu twarabo kugirirwa umujinya nk'abandi bose. Imana iza kureba kavukire, iza kureba aho umuntu aturuka, iza kureba aho umuntu avuka, ni ukuri twarabo kugirirwa umujinya
umujinya nk'abandi bose, ariko Imana ishimwe ko itarebye kuri ibyo, Imana ishimwe ko ititaye kuri ibyo, Imana ishimwe ko ititaye ku mateka. Oh haleluya, ubundi katuzura. Oh haleluya, Imana ishimwe ko yatuzuye, ngo ariko kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo. Oh haleluya, Imana ishimwe kubw'imbabazi yatugiriye, Imana ishimwe kubw'urukundo yadukunze, ngo kubera ko ari umutunzi w'imbabazi. Imana ihorana imbabazi bene data. Ndagira ngo mbabwire ngo Imana iracyari ku ntebe y'imbabazi. Ndagira nkubwire wowe wari uri mu bibi, wowe wari uri mu bidafite umumaro, ngo Imana ni umutunzi w'imbabazi, iracyari ku ntebe y'imbabazi, iteze amaboko ngo yakire umuntu wese yemeye guca bugufi. Ariko niwumva ijwi ry'Imana ntunangire umutima, kubera ko reka mbabwire gusaba imbabazi ntago ari ubugwari, ahubwo ni ubutwari. Niyo mpamvu ningiye ngo umuntu uri kunyumva wari uri mu bidafite umumaro kugira ngo agarukiraho, kuko igihe niki ni ukuri muri isi turi abashyitsi, umuntu yatungurwa. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo guhera uyu munsi we wari uri mu bibi ufata umwanzuro ugarukiraho, uce bugufi wihane, kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi. Oh haleluya, natwe yaratubabariye ubwo twari dupfuye twishwe n'ibicumuro n'ibyaha, ariko Imana iratuzura. Oh haleluya, duhindurana abazima na Kristo. Oh haleluya, kubw'urukundo yadukunze, kubw'urukundo rwinshi yadukunze. Imana ishimwe ko yadukunze. Ijambo ry'Imana nasomye ryarambwiye uko Imana yakunze abari mu isi cyane, ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo bw'iteka, ahabwe ubugingo buhoraho. Oh haleluya, bene data, Imana yaradukunze iremera itanga umwana wayo w'ikinege, yari mufite ari umwe, kugira ngo umwizera wese atarimbuka. Oh haleluya, ahubwo ahabwe ubugingo uhoraho. Imana ishimwe, ngo kandi ngo wizere uwo mwana w'Imana niwe ufite ubugingo, ngo ariko utumvira uwo mwana ngo nta bugingo afite, ngo kandi umujinya w'Imana uguma kuri we. Imana itwiteho bene data, nimureke twizere uyu mwana w'Imana, kuko twaramuhawe nk'impano, twamuhawe nka gift. Nimureke tumwizere, tumushyire mu buzima bwacu, tumugire uwa mbere, tumwimike mu mitima yacu. Nibwo tutazasubira mu ngeso mbi, nibwo tutazasubira mu bibi, kuko Imana yaramuduhaye kugira ngo adufate ukuboko azatugeze mu ijuru amahoro. Ni ukuri yaraducunguye, uretse kuba yaranaducunguye ni inshuti yacu ya bugufi. Oh haleluya, Kristo ni inshuti yacu, ntajya dusiga, haba mu makuba no mu byago, haba mu byishimo. Kristo ni inshuti nziza itajya idusiga. Niyo mpamvu ninginga umuntu wese unkurikiranye kugira ngo ubu buntu yagiriwe bwo guhabwa Kristo abuzirikane, abukomereho, kuko reka mbabwire ni ukuri turi abanyamugisha. Oh haleluya, turi abanyamugisha ko twahawe Kristo. Nimureke rero tujye tubiha agaciro uko bwije n'uko bukeye, kandi twirinde kugira ngo ubugingo Imana yashakaga ko tubona tuzabubone. Oh haleluya, Imana ishimwe. Bene data, ndabinginga mwe kugendera mu nzira ngari, mwe kugendera mu nzira nini, kuko ijyana kurimbuka, ariko inzira ifunganye ariyo Yesu Kristo. Oh haleluya, ijyana ku bugingo. Nimureke tunyere mu nzira ifunganye, kuko nicyo Imana idushakaho. Imana yaduhamagariye kwezwa, ntabwo yigeze iduhamagarira kwanduzwa, kandi Imana ntabwo yishimira ko dupfira mu byaha, ahubwo ishaka ko umuntu ahindukira uri mu bibi akabivamo, akihana, kugira ngo azabone iherezo ryiza. Niyo mpamvu kubera urukundo yadukunze yatwohereje umwana wa Yesu Kristo. Oh haleluya, bene data, nagira ngo mbabwire ngo guhitamo Kristo ni uguhitamo neza. Oh haleluya, bene data, ndabinginga kugira
kugira ngo muhitemo Kristo, kuko Imana yaramuduhaye. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro, haleluya, twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu, ngo ubuntu nibwo bwabakijije, ubuntu nibwo bwadukijije. Turashima Imana kubw'ubuntu bwayo, haleluya. Bene data, twagiriwe ubuntu, twahawe ubuntu, ariko ndagira ngo mbabwire ngo ubuntu twahawe ntabwo buduhesha uburenganzira, ntabwo buba impamvu yo gukora ibyaha, ntabwo buba impamvu yo kwiyanduza, ntabwo buba impamvu yo kujya mu bibi, ahubwo nimureke dukiranuke, dushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, kuko Imana ishaka ko twezwa rwose, Imana ishaka ko twiboneza nk'uko iboneye. Ni ukuri ndabinginga, ubuntu twagiriwe ntitubupfushe ubusa. Imana itugirire neza, kandi Imana ikomeze idufashe, Mwuka Wera akomeze atuganirize tumenye icyo tugomba gukora, ngo nuko ituzanana nawe, itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka, turi muri Kristo Yesu, kugira ngo mu bihe bizaza, haleluya, izerekane ubutunzi bw'ubuntu bwayo buhebuje byose. Imana ishimwe. Mu buryo bw'umwuka twicaye mu ijuru, mu buryo bw'umwuka ubugingo bwacu bwishwe mu ijuru, haleluya. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro kuri uru rukundo, haleluya. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo hano mu isi turi abashyitsi, turacumbitse, haleluya, kuko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo mu buryo bw'umwuka, haleluya, twicaranye na Kristo mu ijuru. Imana ishimwe. Hano rero ntabwo ari iwacu, nimureke dukorere ijuru nk'abazaritaha, haleluya. Kandi bene data, ndagira ngo mbabwire ngo biraharanirwa. Umuririmbyi yuzuye umwuka aravuga ngo abazajya muri icyo gihugu ngo bazaba bambaye imyenda yera, ngo babikiwe ikamba ry'ubugingo, haleluya. Iyo myenda yera ntabwo ari imyenda isanzwe, ahubwo imyenda yera ni imirimo myiza, gukiranuka, kwirinda, urukundo, ingeso nziza, haleluya. Gusura abarwayi, gusura abatishoboye, gusura abapfakazi, kwirinda kwiyandurisha iby'iyi si. Iyo niyo mirimo myiza izaduherekeza, iyo niyo myenda yera, haleluya, izaduherekeza. Mwene data, ndagira nkubwire ngo ese nawe uriteguye? Ese ubigeze he witegura? Bene data, ndagira mbabwire ngo nimube maso, ba maso nanjye mbe maso, buri wese yite ku iherezo rye, kubera ko bene data, muri iyi minsi abantu bararangaye, muri iyi minsi abantu barangajwe n'iterambere, muri iyi minsi abantu barangajwe n'iby'isi, ariko ndagira nkubwire ngo ijambo ryarambwiye ngo byakumarira iki gutunga iby'isi byose ngo niwaka ubugingo, ngo kandi ngo ubwinshi bw'ibintu umuntu atunze ntabwo bimuhesha ubugingo. Ibi ngibi tuzabisiga, isi izashirana no kwifuza kwayo. Twaje mu isi ntacyo tuzanye, kandi tuzayivamo ntacyo tujyanye. Niyo mpamvu nkwinginga ngo ba maso, wite ku iherezo ryawe, kuko tubonye ko, haleluya, tuzajya mu ijuru. Imana ishimwe, kandi Imana ihabwe icyubahiro. Imana ikomeze ibaganirize, haleluya, ngo itugirira neza muri Kristo Yesu, ngo mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe, ahubwo ni impano y'Imana. Haleluya. Twakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntacyo twari dufite cyari gutuma bikoreka, ahubwo ni impano Imana yaduhaye. Haleluya. Dushime Imana ko yaduhaye iyi mpano. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro, ngo ntibyavuye ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira. Imana ishimwe. Ntabwo byavuye ku mirimo, ntabwo byavuye ku mbaraga zacu, ngo kugira ngo hatagira umuntu wirarira. Imana ihabwe icyubahiro. Bene data, impano twahawe n'Imana, nimureke tuye tuyizirikana, bitume dukiranuka ku gato no ku kanini, bitume twirinda ikibi n'igisa nacyo. Imana itugirire neza, ngo kuko turi abo yaremye, ituremeye imirimo myiza muri Yesu Kristo, y'Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Bene data, turi abo yaremye, haleluya. Imana yaturemye, ituremeye imirimo myiza muri Yesu Kristo, iyo yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Imana ntabwo yigeze iduhamagarira gukora ibibi, ahubwo yaduhamagariye gukora imirimo myiza. Mureke rero dukora ibyiza, buri muntu wese nakora ibyiza, buri muntu wese niyirinde, buri muntu nakora ibyo Imana ishaka, haleluya, kuko Imana nikidushakaho. Reke
dukiranuke kuko yatwereje umwana wayo w'ikinege kugira ngo twiyunge nayo, niturangiza tuyunge n'abandi. Kuyunga n'abandi ni ugukora ibyiza, ni ukwirinda icyaha, ni ukugira urukundo kugira ngo abantu nibatubona nabo bahindukirire Imana. Imana ishimwe kandi ku Imana ikomeze ibahe umugisha muri byose, ibagirire neza kandi Mwuka Wera akomeza abasure. Reka dushime Imana kubwira ijambo. Data mu izina rya Yesu turagushimye, turaguhimbaje, tugushimye neza n'urukundo rwawe. Oh haleluya, tugushimye ko watuzuye, waduhaye ubuzima, waduhinduranye bazima na Kristo ubwo twari dupfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro, ariko uradukiza rwose, udukura mu rupfu, utugira bazima, duhinduranwa bazima na Kristo. Ushimwe kubw'urukundo rwawe. Oh haleluya, ngo kandi ngo ntago wabikoze kubw'imirimo ngo kugira ngo hatagira uwirarira. Mana turagushimye n'imbabazi n'urukundo rwawe wabigiranye. Mana wagize neza, icyubahiro ni icyawe. Data mwiza, nsenge abankurikiranye, biteho bagirire neza, imbaraga z'Imana zibane nabo baye kuzirikana ubuntu bagiriwe, kubera ko ni iby'igiciro kubw'ubuntu waduhaye. Mana ushimwe kandi uhabwe icyubahiro. Ndabingingira Imana kugira ngo bakomeze bagendere mu nzira nziza, ubahe imbaraga rwose, baye gukora imirimo myiza kuko ngo waturemeye imirimo myiza muri Yesu Kristo. Baye gukora ibyiza kugira ngo bazagire iherezo ryiza. Biteho bagirire neza, imbaraga z'Imana zibane nabo, kora ku Imana kubane nabo. Oh haleluya, uburinzi bwawe bubane nabo, buri wese uko agukeneye akuboneye mu izina rya Yesu Kristo. Dusengeye abarwayi bakize, biteho bagirire neza, kuko kwawe gukiza kubabeho, ikiganza cyawe kibakoreho mu izina rya Yesu Kristo. Mwami dusengeye umurimo wawe, gabanya abarimbuka wongera abakizwa mu izina rya Yesu. Abatarakumenya baye kukumenya, badahinduka ubahindure mu izina rya Yesu. Batari bakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, baye kumwakira Mwami. Mwami Mana dusengeye ababyeyi bategereje urubyaro, biteho ubiyereke nkuko wiyeretse Hana ubwo yari gusenga asengana umubabaro, ahiga n'imihigo, uramwiyereka umuha icyo yasabye, nabo baha icyo bari gusaba. Mwami imfubyi n'abapfakazi biteho, ntubareke Mwami. Wakoze ko wabanye natwe, icyubahiro ni icyawe ubu n'iteka ryose. Amen. Mwakoze cyane. Imana y'amahoro ikomeze biteho kandi bagirire neza, biruta byose ikomeze barindira ubugingo. Naho utaha. Bye.